Krista kuzwa abavandimwe kuri wa gatatu tariki ya 8 z'ukwezi kwa gatandatu. Amasomo tuzirikana mu cyumweru cya 10 cyo mu gihe gisanzwe ine cy'umwaka. Kiri mu gitabo cya mbere cy'abami mu mwaka wa 18:39. Ivanjiri ni Matayo 5:19 naho Zaburi ihuza isomo rya mbere ni Ivanjiri ya 15. Tubwira ngo no gutakamba mwana mana rwose ndeba unyiteho kuko ni wowe nagize ubuhungiro bwanjye. Aya magambo y'ubuhungiro rero asa nk'abwanga y'umuhanuzi Izayi y'umuhanuzi nako Eliya dusa mu isomo rya mbere. Eliya ni urugero rw'abahanuzi benshi bihe byinshi bigenda binyurana. Abaho igihe wagira ngo abantu bose batereye Imana umugongo icyarimwe, bigahera ku bitwa ko bakorera Imana, bigahera ku bajya ku bayobozi b'amadini, bigakomereza no ku bandi bayoboke bacishiritse. Ugerageza gukorera Imana gahoro gahakaye, ndabona hari ko wamugana Imana idasubiza vuba, ajya kuruka ubona bose basa nk'abayoboye icyarimwe. Ndyo bikunze kubaho nyine cyane cyane iyo igihe cy'umwami uyu nguto dusanga mu isomo rya mbere no munsi muri isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi naho igitabo cya mbere cy'abami batubwira uriya mwami witwa Akabu. Akabu yari afite umugore w'igikura nkota Yezabela. Noneho we n'umuryango we kuba hari Abayahudi biyemeza kuyoboka Kirwamana behari bashobora n'abahereza bitambo babo. Noneho nabara abahereza bitambo cyangwa se n'abandi bavuga ko bahanura ubukuri bagiye kubona abona abahanuzi bo kwa Kabu bo kwa Yezabela bafite ubushobozi, amafaranga, imibereho n'ibiki byose, bose ngo bacika ku mana hasigara Eliya wenyine. Hari ibihe bisa nk'ibi ngibi ukajya ubona abagomba gukorera Imana bose basa nk'abayicitse, cyakora bakagumana umwambaro bakorera Imana. Ariko mbereho n'imigire yabo n'ubuzima bwabo wabirebuka bona abo bantu rwose baramaze kugugu. Gusa nyine nk'abakorera Behali nyine, abakorera Behali cyangwa se Akabu. Matiyo giho amateka akize bagiye bibaho hakaba n'ubwo rwose bashobora rwose kuyoboka nk'ingirwa dini, kandi mu bigaragara bari gukorera Imana. Hano bajya kubona ukuntu bose barahombotse bakurikira nk'igitekerezo cy'umuntu umwe. Ibyabayeho mu mateka akiza ku buryo bw'umwihariko igihe cy'uwitwaga Ariyusi, ikinyejana cya 3 n'icya 4, uwitwa Ariyusi agize atya aravuga ati Yezu ntabwo ari Imana, ahubwo ni umuntu usanzwe Imana yazamuye ikambwiza mu rwego rwo hejuru, ariko mbere ntiyari asanzwe ari Imana. Noneho biza gukurikira ko umwami Constantin amaze kwemera ubukristu yabaye nk'ushyigikira iki cyiciro. Noneho bituma rero nyine mu by'ukuri n'amariye gupfira abandi n'uwamusimbuye nawe asa nk'ubogamira muri iki cyiciro. Noneho bituma abantu bose bahinduka bava kuyoboka Imana nyakuri ku Kristo nyabwo, bigira kwa Ariyusi harimo n'abepiskopi n'abaki bose, bigira kwa Ariyusi nigiye mutatifata nazi yabaye nk'usigara wenyine, nabo basigara bamutoteza aho bati twumvikane turebe ukuntu twashaka izina ryo hagati abo bantu bashobora kwitwa. N'uyu munsi ngo kugira ngo barifate noho bituma abantu bumvikana gukora ku buryo tworoshya ibyo twemera tukabishyiramo amazi menshi kugira ngo dushobore kumvikana n'abandi cyangwa se kumvira ubutegetsi cyangwa buriya. Ibyo byabeho hatanazi aratotezwa cyane, arahunga kenshi cyane. Ariko umuntu arabibona nyine ko byabaye no mu gihe nyine cy'umwami Akabu. Ubwo abayoboke benshi b'idini rya Kiyahudi bari barigiriye kuyoboka Bahali Beyali, noneho birangira hasigara Eliya wenyine. Abahanuzi bose bashobora gushira ariko uzagumye kuba umuhanuzi. Ni ijambo rikomeye cyane.
abahanuzi bose bashobora kudoka kubwo kwiyoshingana y'ubuhanuzi, ariko nibura bazasigara nawe uzasigara urimo nk'uko nyine Eliya yasigaye ari umuhanuzi w'ukuri. Bigenze bite rero ubwo umwami wa Kabu yatumiye umusozi wose nguze Eliya nawe aza mu izina ry'Imana ye, yabwiye ati uyu munsi ndagira ngo bigaragare mu by'ukuri Imana nyakuri yariyo. Ntibwo muri abaherezi b'itamagana na 50 wa Behari, ubwo na rubanda rwose rw'abahombotse mu nyuma, ngiye nsigaye ngenyine. Mutabazi Imana zanyu, ntibatabaze Imana yacu, n'uwo tuzi kureba Imana y'ukuri ya Isirayeli ari iyihe. Ndabibutsa ko angahe hari muri Isirayeli, vuba hari igihe kigera n'abitwa abakristo bayobora bagatana, noneho n'abavuga ko bakorera ubukristo nabo bose bagatana, kandi bari mu gihugu kivuga ko cyemera. Ahangaha hari mu gihugu cy'Abayahudi, aho umwami Akazi w'Umuyahudi n'abayoboke be bose bari barayobotse ibigirwamana Behari. Kino kigirwamana ni byinshi, ushobora kubayoboka ibigirwamana amafaranga, ibigirwamana ibyubahiro, ibigirwamana ibitsina, ibigirwamana ikuzo, ibigirwamana bariho bayoboka ibigirwamana nk'ibyo ngibyo. Noneho wagira ibyago, wabona abantu bose basa nk'abihomotse, ukavuga uti uriya nibyo bizima, none se ndasigara ngenyine, nawe ukamuhomboka. Muri aba baherezi b'ibitambo bari bagiye, hari nk'abari bagiye wenda kubera ukuri kujya nk'ikigare, bati sinjya gusigara ngenyine, reka nanjye nisangira abandi. Byarangiye rero nk'uko bisanzwe birangira, nyine Imana y'ukuri igaragaje ko ariyo Mana yonyine. Abantu bashobora gutatira igihango, abantu bashobora gutambamira ukuri, abantu bashobora kwirinda ngo kwiteranya, abantu bashobora gutambamira urukundo rwa kivandimwe, abantu bashobora gutambamira uburengera ikintu cyose kirengera umuntu uwo ari we wese, ndetse harimo nabo ngabo nyine bavuga ko bakorera Imana bagasa nk'abangamira ibyo byose. Ariko amaherezo Imana ntitsindwa, kandi irangiza igaragaje ko ari yo Mana. Batekereza ko Imana isinzire kwitana ababona, Imana yacu irabona, irabona aho wirengagiza, irabona aho ufata ivanjiri ukayimeramo amazi kugira ngo yoroshye, irabona aho uyoboka Behari, irabona aho uyoboka Akazi, aho kuyikorera, aho hose irahabona, nta nanga ushobora kwihisha. Birangira rero nyine Imana yohereje inkuba ikubitira mu kirere, niyo bitaga umuriro wo hejuru cyangwa umuriro wo kwijuru, maze itwika ibitambo byateguwe na Eliya. Uwo munsi Imana yongera kugaragaza ko ari yo Mana yonyine. Aho ni ahantu hakomeye cyane, ushobora guca mu bintu biremereye ariko ujye usaba Imana igaragaze ko ari yo Mana yonyine. Mu bigirwamana byose bituzi imbere kino gihe, uburyo turekane nsaba Imana igaragaze ko ari yo Mana yonyine, nta kabuza Imana aho kwizabigaragaza. Ibyo dusanga aha ngaha rero nyine mu by'ukuri Yesu aratubwira ko icyamuzanye ntabwo yaje guhindura amategeko y'Imana cyangwa yoroshye bitewe n'amarangamutima y'abantu uri muri ivanjiri, ahubwo yaje kugira ngo ayo mategeko y'Imana se ayanonosore. Akatubwira ati nta kizahinduka na gito ku mategeko y'Imana yabahaye, kandi kuko nibyo, kuko Imana ijya kuyatanga yatangiye urukundo, yatangana urukundo, yifuza ko natwe tuyabaho mu rukundo. Tuvuga ati abatura umurimo w'Imana cyangwa kubura imbaga y'Imana nibo bagomba kuba ba mbere mu kubahiriza aya mategeko. Ngo mu gihe nyine cya Akabu, abenshi mu bari bagomba kwerekeza aya mategeko bari barataye igihango, ahubwo bava no mu buyoboke bigira kwa Behari. Ariko n'uyu munsi niko bimeze, hari aho usanga amategeko y'Imana nka baragiye bayoroshya uko bashaka kugira ngo bashimishe abantu b'isi, kandi nyamara bikarangira ahubwo nabo bavumbuye nyine ko mu by'ukuri ntabwo ushobora gushimisha abantu b'isi utambamira Imana cyangwa wica amategeko yayo, cyane cyane iyo uyazi. Ngomba no kwishyiramo nyine ko n'amaherezo ibyo byo gutambamira Imana uzayibazwa imbere y'Imana. Imana yagushyizeho kugira ngo ube umugetero, umuntu wo kurinda, wo kuburira umuryango w'Imana,
niba ari utambamiye uwo murimo w'Imana no kuvuga ngo nukuzi neza ko ari nawe ugomba kuzasubiza imbere y'Imana icyo wakoze. Niyo mpamvu rero abakristo bavandimwe kuri uyu munsi tugiye mu bo dusabira nyine tugiye no gusabira n'abashinzwe umurimo wo kuyobora imbaga y'Imana kugira ngo barusheho kuba abakurikira icy'Imana ishaka aho ukuri yego ibe yego ibe oya aho kumya kuvuga ngo ye ariko cyangwa yego ariko Imana ibaho umugisha.